Yesu ashimwe cyane inshuti muvandimwe, karibu mu mwanya wacu mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Zaburi ibice 138 umurongo wa 7 rivuga ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago uzanzura, uzaramburira ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi banjye, ukuboko kwawe kw'iburyo kuzankiza. Haleluya. Nshuti mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo nubwo waba ugendera hagati y'amakuba n'ibyago, nubwo waba ufite ibiguhagurukiye byinshi biguteye ubwoba, nubwo indwara zaba zahagurutse, amadeni yahagurutse, ubushomeri bwahagurutse, ibikomeye byinshi biteye ubwoba byahagurutse ku buzima bwawe, umenye neza ko ukuboko k'Uwiteka Imana kuzakurengera, kuzarwanya umujinya w'abanzi bawe. Abanzi bawe ntubarebere mu buryo bw'abantu, yego ashobora kuba n'abantu ari bo banzi bawe, ariko ayo madeni, ubwo bushomeri, izo ndwara, ibyo bigeragezo bikomeye nibo banzi bawe. Uwiteka azarambura ukuboko kwe kw'iburyo kurwanya umujinya w'abanzi bawe, dore ko umwanzi wacu mukuru ari Satani, aba ashaka kutubuza amahoro igihe cyose. Haleluya. Ariko Imana yawe izakurwanirira kandi izakurengera. Uwo ni umugabo witwa Dawidi, ngo yari mu makuba no mu byago, afite intambara nyinshi, ariko yagiraga kwizera Imana, akavuga ati nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago uzanzura. Mbega yabonaga asa n'uwapfuye nubwo yariho. Nawe hashobora kuba hari ibyawe byapfuye, ushobora kuba hari ibyo ubona bitakigira inyito, ariko nagira ngo nkubwire ngo Uwiteka azabihindura, koko afite ububasha n'ubushobozi. Yewe n'ibyo ubona bisa n'ibyapfuye, niyo mishinga yawe ubona isa naho ibyayo byarangiye, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka afite ububasha hejuru ya byose. Haleluya. Icyangombwa ni ukumwizera, ukamwisunga, ukamwegera, kandi ukagira guca bugufi ko mu mutima, ukisuzuma ubusabane bwawe n'imibanire yawe n'Imana, ugatunganya ibidatunganye. Imana yacu yicaye ku ntebe y'imbabazi. Hari igihe amaganya dushyira kure y'Imana, hari igihe ibigeragezo bituma ducumura tukajya kure. Ongera ugarukire Imana, uyizere, uyicire bugufi, uyisabe imbabazi, uyereke ibidakwiriye. Imana n'umutunzi w'imbabazi, irakubabarira kandi izakugirira neza. Ibyo kukurengera no kuguha umugisha byose biri mu bubasha bwayo. Isi n'ibiyuzuye n'ibyayo, izazura ibyawe ubona byapfuye kandi izongera ikugirire neza. Nshuti yanjye, uzongera gusohokera mu mbyino z'abanezerewe, kuko ijambo rye riratubwira ngo ibyo yibwira kutugirira ni byiza si bibi. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mwiza. Ongera uyegere, uyisunge, uyikomerezeho, nayo izakugirira neza muri byose mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha kandi kugirire neza muri byose mu izina rya Kristo Yesu. Amen.